bariyo hagati mu kibuga baraterekamo bandi bona bashyushye umugi hagati rero kugeza ubu ngubu kuko Medi ntituramubona tumaze igihe tutamubona shimi imana ubwo ndashaka ko tujurira tukareba senge yumva Isaac twamubonye kuri Bugesera parapara atameze neza rimwe na rimwe utatinye no kuvuga utuyu ntabwo ari ku rwego rwa Lyon Sport ashobora gukina ibintu byinshi imbaraga z'umubiri arazifite ariko tekinike utakaza umwanya utakaza umupira mu mpira kuyitakaza agashaka kuyikurikira yigiye bagahita bagarura aho yari ubonye Bugesera ukuntu bakinaga baramukururaga kaza bamara kumucenga bamaze kumukubita yinide we agashaka gukurikira umupira w'ugiye bagahita basubira handi yarari wabonye ko Bugesera mu cyo cya kabiri byabigiye ku bindi bindi ubwo rero turashaka kujurira tukamubona ari kumwana nishimwe Breze uwe tudashidikanya umupira arawuzi na Muhire Kevin batatu hagati batatu b'imbere ni ibisanzwe bona na 11 Karindwi Yusef 9 Sanogo kumu Brezil atemewe niyo Rayon Sport n'ubishaka kubanza mu hanze ubwo urabyumva Onana na Aruha harajyamo Iranzi Yusef kuri Karindwi na Aruha harajyamo Maxime nubwo nawe atanyemeje nawe yarasimbuye ubona ko nta kigenda ari hasi mutatu nawe arakora ibintu byinshi bikabura ikintu kizima kibivamo bitari areruka nk'uno umupira akawutakaza bitari ngombwa kabisa bahise banamukuramo urumva ubwo rero ariko 11 ba Rayon Sport washaka kubanzamo gihe numva nabo kuko ntabwo nemeranye no kumwira ngo Samuel keretse ahantu hatarabataka kumwira ngo Samuel ni umudefenseri ukomeye reka kazu Samuel arusha abadefenseri bose Rayon Sport ifite itsinda Rayon Sport bibiri ku bose Saddam urabyibuka mbiribira za APR hano ku mahoro bose Samuel yabaye ikiraro ariko wibuke ko bitego bwa batsinze uri hasi cyane nta gitego yagize mu ruhare urwego cya mbere ni mirafa watakaje umupira aragahita utsinda cya kabiri ni kufura amazi tsinze tagiye no kubitego uburyo cya kabiri ni manzi tsinze uburyo bahamenasaga rwa ruhande yari kumwe na Said iragirire ndabuko uburyo bamurusha yari kumwe na Iragiye Said mu mutima wa defense ni wo bakinanye ari gatatu usanga ari gatatu Samuel se yarahari Samuel yarahari ni wakinanye na Nakamba mu mutima wa defense ariko parapara yakoze amakosa menshi rugwiro byibuka ko yagiye igoma afatirwa igoma yagiye igoma urabyibuka rugwiro eh rugwiro cyagiye igoma afatirwayo ariko abona ga Samuel biba ngombwa ko Said yakinana na Samuel Murakse rutanga ari gatatu kabiri ariko yaramahitamo atari meza yari radu wibuka ari wa mutoza nawe utaravugirwagamo ntabwo ari guhitamo Samuel kandi hari Habimana Hussein uyu munsi kuri derby gina hitamo Habimana Hussein kazu mu bita Samuel arusha badefense bose afite imbaraga z'umubiri n'ese ubu ngubu Samuel ugiye gutondekana wakina Murakse wa mushyirana namo nabandi Samuel kuhubwo saba tarusha meza y'abantu bakina Murakse wa mushyirana abatarusha se nibanda hubu kandi uzarusha Clément inde hanano bahuri wese urafata Clément w'umwana ukinyesezo ya kabiri mu kiciro cya mbere umuhuze n'umuntu ukiniye Samuel yakarekare kare umva ariko ibintu bidahuye Samuel aramurusha kwiruka Samuel aramurusha detante ubu bahamagara Clément mu kipe y'igihugu Samuel adahari Samuel se kwakiniye abarundi ahamagarwa hese kwakiniye abarundi ubu Samuel ntahamagarwa amavubi kwakiniye abarundi eh nako kazamo kazu wewe ufite ishukuri hagara ku maguru yawe neza yakina mu mavubi ahamagara ku maguru hagara ku maguru yawe se bamuhamagara kazu dufata ko Samuel atakiniye ubu se muzaba mari yakina mu mavubi murakse ubu mashami hagati ya Samuel na Clément hamagara wahamagara nde ubu ngubu ibyo burundi tubikureho ari bose bameze neza umwe kuri yose ari meze kuri abameze bibo bose bameze neza kuri abameze yaba bameze urabaza mundi nge nafata ari nge nafata Samuel sinafata Clément uzagashyira iyo debate ari nge nafata Clément iyo debate tima za meze natureka tuyireke oya kandi mwe aravuga ngo Saddam ngo aramurusha umuntu mwageranyaga na Saddam none yambaye igitambaro cya Rayon Sport gutse igitambaro cya Rayon Sport kiva kuri umwe kijya ku wundi se igitambaro cya Rayon cyabuze cyabuze nyiracyo azi umupira kurusha igitambaro makanzi hanze niko kazu kumbe ngo ambaye igitambaro cya Rayon cyabuze nyiracyo baragitayura gitora ntuvuga ngo babuze bo tuma barantuma igipango cye gitupa igitambaro cya Rayon Sport baragita niya chance baragita makanzi yara ibaze igitambaro makanzi hanze Samuel ntituziranye simvugana nazu umuntu wakora ariko ari mu badefenseri bakomeye dufite muri championat ndabikubwiye najye gushaka umwanya kuri kabiri ndabikubwiye aho bya kabiri mu mitima mitima udafunga baro warazana mitima utazi gufunga mitima yabanzagamo muri Sofa Paka yicaza Shimirimana David Sofa Paka atwaye ikihe gikombe iki se hari ikiyo twaye se ni ikipe yoreye se bamico bawose ni yoreye se ni yakinye ico ni byanze uretse ari yose ari yose none ngo ubutumwa bwiza mitima yakinye rumwe mitima ari kera mitima ari kera yumve cyane ko abakinye mu Rwanda bajye muri Kenya na rumwe wose nta numwe wankanga nta mukinye ove muri Kenya ngo aze muri champion no Rwanda ngo ashininge ahubwo bose baraza baraguye mbwira umwe waje mu Rwanda gashininga nuko batakinaga mitima yakinye match ya rafia zose nakubwiye ngo mitima yabaga mitima nafa
baro ntabwo ari ku rwego rwa Samuel nk'ani makamaze naho uravanga umutima nafunga baro koko wakunga kandi twaramonye kuri matches Kigali kare nase matches Kigali se mitambere nitwayogeje na Foste ukazuntu ubyibuka mitambere ko atafungaga baro na Foste yabivugiye no kuri mixer baro yose yazaga mitima arayibanduraga aho yoherezaga kireka nimubwira ngo tayo indeshyo ariko Samuel arusha mitima nk'ani maka mitima z'umupira mama kare no kugira ngo aho niho nzapimira abataka bakiyovu nimbona mo Samuel ku cyumweru Ese bazamenyera abugezera nibananiwe kazo ndakarekare n'abugezera so genya cyo nanuze na wa tip taramu wabo Saidi Sule amushizemo asimbuye inde Sadik Sule ndize Samuel Sadik Sule so batanditse police yakirikare eh yabanze muri yangure byari kuba aje bongiye kunyeganyega se yatangiye kubagora cyane eh ni bongiye kunyeganyega Rafael gaje matinze Rafael usarubera nawe gufatisha byose byaratinze ariko yageze mara gukontrola Babrezi nimwongeye kubona umupira. Ntabwo ambwira abataka bakomeye kuri Samuel rwose. Baramusumba murusha imbaraga z'umubiri Samuel. Ariko ziko abadefense rero mu Rwanda nuko batagira abantu babacenga. Ziko na sezon imwe. Babura abantu babacenga. Tukaba kabiriza. Samuel, uziko na sezon imwe mitima arakina ari titireri. Ni gute uwo muntu mushaka ko yicaza Samuel. Titireri se muri pepinyeri police yamukuye muri pepinyeri adakina. Police ntigeza akina. Ndakubwira nyine. Police ntigeza match yakinye. Rayon Sport na Police ku mahoro. Ari cyari 0-0. Mitima sigajire urimwengu muratse. Jira itatsinda Police igitego ku munota wa nyuma. Nanye mbikubita. Nge sinavuga byinshi, ntabwo ambwira Samuel kuri Mitima rwose. Mitima aramusumba, Mitima arusha imbaraga Samuel z'umubiri. Asanzwe ni umwanya ruwe. Ni umwanya akuriyemo. Ni umwanya akuriyemo. Narasi umunsi nitwarekana magatuvuga ni gute? Ni gute appel ikinisha Proside muri mediane kandi hari abantu bahakuriye bamaze imyaka n'imyaka banyiro umwanya umwanya nesu usamara ku rwanda bibesha kuzana amagwa usamara bamubarira muhe mwanya ntabwo iburayi bibesha kuzana amagwa Samuel arabarusha cyane nyine bamubarira akina kabiri cyangwa cyarax barabizi ko abataka benshi Samuel yaje mu Rwanda umwanya wanu ubundi Samuel yaje mu Rwanda akina murax ntizaje mu Rwanda akina kabiri biranga ajya gushaka ntabwo byanze impamvu yaje kuri kabiri oya impamvu yaje kuri kabiri Samuel nuko radu yari yagiye yabanzaga amasomero kajya biro kujya muri kuri ntuza ntuza ko umuntu bita ntuza ari wicaraga Saidi kamba na roho kamba Saidi niwe wicaraga anta ntiyibagirwa koko Samuel yigeze aba umukinnyi wari yigeze aba murax kazu Samuel yaje mu Rwanda aje muri police hari nyinga muzanye agiye kumuzana Rayon Sport iramupapura ajyanwe n'umunyamakuru wamujyanye muri Rayon Sport ibya Samuel byose ndabizi yasinye kwa muvu kwa ntuza kwa Prosperi nako kwa Fredy ara mu mugi Samuel araje yinjiranye na Iragire Saidi muri equipe ya Rayon Sport bageze muri Rayon Sport basangamo umuntu bita Rugwiro Elive babanza gukinisha umuntu bita Rugwiro n'umuntu bita Saidi biranga Samuel ahitakaba Saidi yavuye muri Rayon Sport atangiye kwicara hakina Samuel Samuel yigeze abatitireri ni Rugwiro ni Saidi byakwanga Habimana Hussein ngende kuko none kugira ngo mwibuka ko mwibutse ko mbyibuka ntabwo yize abatitireri uri buka Rayon Sport ko nayo irira banganya kimwe uri buka Rugwiro na Habimana Hussein bagwaganye afite amateka ndabyibuka none se ni ryari uyu mwana yigeze abatitireri muri kuri iyo match na ko hari ikibazo cyabaye ndabyibuka ari yaziritse niyo ubona ko Samuel ari umukinnyi usanzwe ntigeze aba mu kinyi babanza mu Rayon Sport ntibiba ahubwo nashaka mu kabiri Habimana Hussein Saidi hayo kuri kabiri basigaye nande ubwo si Kamakenzi nande wundi nta wundi musimburu hari nawe mu bench rero wa Makenzi inde zo mu bench none se mitima intebe nta inyuzwe nayo
Nese amarusha gacira. Inebe nangizwe nayo. Oya, ikibazo. Afite ikibazo mwitako. Oya kazu ntabye, nabyo bavanga mwene. Ariko kugira mpengeke. Kare. Aho kugira mpengeke. Tunabajije n'abareyo. We babaze. N'abareyo. Bose abanditse kuri YouTube cyane baravuga ko umuntu bitsa Samuel abarusha. Nge nakubwiye ngo usibye na mitima. Ararusha rinye inyuma yose ya Lyon Sport. Arusha sekrema. Ndi kukubwira ngo ararusha rinye inyuma. Kwaje ngo ari umunyarwanda pire. Uwo uri mashami. Wahitamo ndabaje. Nge nafata Samuel nabigubwiye. Ya kare kama mitima. Umuriya ati trebi. Yaje kina kabiri. Wanyongira kerema mitima nafunga baro bari mugeze hose aradubura. Sinkubeke. Sinamubonye se. Umuntu akinye muri sofa. Na Foster yabivugiye kuri Mixer Foster yicaye hano. Ubwo mushoje match turi kumwe nawe. Oya. Umubeshya. Nibuka izo match. Yaje ngushakire match 30 za Rayon zikomeye.